iteka bihora ari umugisha kuba mu nzu y'Imana. Amagambo nifuza ko tuganira muri iki gitondo nahaye umutwe uvuga ngo kugumana ububyutse. Kugumana ububyutse. Haleluya. Icyama twese uko dufite Imana inyota, uko dukorera Imana mu mpano zitandukanye, ino nzirimo impano z'Imana zitandukanye, ariko tukagirira Imana inyota, tukagumana ububyutse. Haleluya. Ikindi nifuza kububwira nk'inkuru nziza nuko nta kintu na kimwe Imana yadusabye, nta kintu na kimwe Imana yadusabye idakorera muri twe. Muranyumvisha inshuti z'Imana? Haleluya. Nta kintu na kimwe Imana yagusabye kuba cyo, cyangwa Imana yagusabye gukora, cyangwa Imana yagusabye guhinduka cyo idakorera muri twe. Ibikorera muri twe. Ibyo rero bitumara impungenge. Haleluya. Haleluya. Ibikorera muri twe. Imana nishimwe cyane. Reka dusome amagambo y'Imana ari mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ry'i Filipi, igice cya 2, umurongo wa 12 ndetse n'umurongo wa 13. Ngusabe amatwi yawe n'ayanjye tuyatize umwuka wera kugira ngo avugane natwe. Umwanzi n'umuriganya aba yifuza ko twabyina, yes, nabyo ni byiza, ariko tugataha tutamenye uwo tubyinira. Murumva uburyo ari ikinyoma? Urakabyinira uwo wamenye. Buriya tuvuga ngo Dawidi arabyina umwitero uratakara, yabiterwaga n'uwo yamenye. Haleluya. Kandi yabibwiye umugore we Mikali, umukobwa wa Sawuli, kuko yari yamugaye, ngo aravuga ati urareba ukabura umwami wa Isiraheli ukibeyura gutya imbere y'abagaragu nk'umuntu utagira ubwenge, nk'umuntu udafite icyubahiro. Aravuga ngo ndabikorera Imana, haleluya, yakuye so ku ngoma ikanshyiraho ngewe uvuye he? Inyuma y'intama. Ntako bisa rero kubyinira Imana wamenye. Haleluya. Ntako bisa gutambira Imana wamenye. Nibwo uzatamba ukarinda ugera mu busaza utari wabivamo. Sibyo inshuti z'Imana? Urwandiko Paulo yandikiye itorero ry'i Filipi, igice cya 2, umurongo wa 12 tugeze ku murongo wa 13. Ndasoma muri Bibiliya yera, nze no gusoma muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana. Ngo nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira, uretse igihe mpari gusa, ahubwo cyane cyane ntahari, muba ariko musohoza agakiza kanyu mutinya muhinda imishyitsi. Iri jambo rivuga gusohoza agakiza kacu, Bibiliya y'Icyongereza ivuga to walk out, gukorera, gusa nk'abakorera mu cyo twamaze guhabwa. Muba ariko musohoza agakiza kanyu mutinya muhinda imishyitsi. Ku murongo wa 13 akavuga ngo kuko Imana ari ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Reka tuyihe icyubahiro. Haleluya. Idutera ibikorera muri njye, ikabikorera muri wowe. Niyo mpamvu ntacyo kwirata gihari. Idutera gukunda no kugira gute? No gukora ibyo yishimira. Muhaye icyubahiro. Haleluya. Yaduteye gukunda kuba mu materaniro, yaduteye kubishobora n'ibikorera muri twebwe, kuko Imana yari yibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Uno murongo wa 12 habanza havuze ngo ariko musohoza cyangwa mukorera mu gakiza mwahawe mutinya muhinda imishyitsi. Ari ijambo ry'Imana riba muri Yakobo risekeje rivuga ku badayimoni. Bivuga ngo wizera Imana imwe rukumbi, ngo yego. Ngo ariko ibyo ngibyo mu by'ukuri ntibikanganye cyane, ngo kuko n'abadayimoni nabo ngo barayizera, cyangwa se ntago bayizera, nayo barayubaha ukoresheje ijambo. Aho ushaka kuvuga haravuga ngo kandi ngo bayihindira n'umushyitsi, kuko barabizi ko ari Imana. Haleluya. Batweretse sketch ahangaha abana Imana ibaha umugisha. Ariko reka mbibutse ko ntabwo Yesu arimo arwana na Satani. Oya. Satani arwanya twebwe abazaragwa agakiza. Haleluya. Ariko nta rugamba ruhari hagati ya Yesu na Satani, kuko Yesu avuze ijambo rimwe Satani yaboherwa ikuzimu. Nuko igihe cye kitaragera, aracyari mu gihe cyo gukora. Haleluya. Sabantu rero ngo bagereranyijwe mu mbaraga. Yesu avuze ijambo rimwe Satani yabohwa burundu. Ahubwo Satani arwanya twebwe abana b'Imana bataramenya ubutware bafite muri Kristo Yesu. Imana nishimwe cyane. Rero byaba bibabaje kuba daimoni zihindira umushyitsi Imana, hanyuma wowe nanjye twarazwa agakiza, wowe nanjye dufite ubugingo buhoraho, tukabana n'Imana tudahindira umushyitsi, dukerensa ibyayo, tutabihaye agaciro.
urumva bitaba ari ikibazo. Rero abadayimoni bazi Imana, Satani azi Imana ngo akayihindira n'umushyitsi, kuko azi icyubahiro cy'Imana, azi gukomera kw'Imana, azi ubudahangarwa bw'Imana. Imana ni umwami, Imana iri souverain, nubwo ari inshuti, nubwo ari data, ariko ifite igitinyiro, ifite ubudahangarwa buteye ubwoba. Ugenda bisogongeraho wese arushaho kuyihindira umushyitsi. Haleluya. Arushaho kubana nayo atinya. Imana nishimwe cyane. Reka ngaruke ako karagacimo. Reka mbasomere muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Uno murongo nanone turimo wo mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ry'Ifilipi igice cya 2 12 na 13. Haravuga muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana ngo mwebwe abo nkunda cyane iteka mwumviraga Imana, nimukomeze rero kuyumvira atari igihe turi kumwe gusa. Murumva umukozi w'Imana yandikira nk'abo yabwirije ubutumwa bwiza itorero ryavutse runaka, kandi mwibuka ko hanga yandikaga ari muri gereza cyangwa mu nzu ari yarindirwagamo imeze nk'inzu y'ifungwa. Ngo mwebwe abo nkunda cyane iteka mwumviraga Imana, nimukomeze rero kuyumvira atari igihe turi kumwe gusa, ahubwo n'ubu tutari kumwe. Mujye mushyira, iryo jambo niryo nshaka kuvugaho, mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi. Haleluya. Agakiza ntigakorerwa, nshuti z'Imana. Twizera Yesu n'icyo yakoze ku musaraba, hanyuma gukiranuka kwe kukatubarwaho. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Mu buryo busanzwe ni nk'uko amakipe abiri yaba akina, APR na Rayon Sport byaba bikina, hanyuma Rayon Sport igatsinda ibitego 2 cyangwa 5, ubwo abakunda Rayon Sport barafashijwe. Hanyuma Rayon Sport igatsinda ibitego 5, ariko bajya kwandika ibitego bakabibara kuri APR itabitsinze. Gutsinda kwa Yesu kwatubazweho. Haleluya. Ibitego bye byanditswe kuri twe, gukiranuka kwe kwanditse kuri twe. Niyo mpamvu abari muri Kristo Yesu nta teka nta rubanza tuzacirwaho. Iyo data ndebye abona gukiranuka kwa Yesu, ayi kutizera Yesu nukunyagwa. Haleluya. Ntabwo ari ukuba mu idini, ntabwo ari kugira ahantu umuntu abarizwa, nubwo nabyo bikwiriye abari muri Kristo Yesu ngo turibone gukora mu gakiza kacu, ariko ibyo Yesu yakoze uko niko byambazweho habikoreye. Haleluya. Ni ibitego undi muntu yatsinze binyandikwaho. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Watubabariye tutarabo kubabarirwa, watumye duhinduka bera, tugahinduka abana b'Imana tutarabikoreye. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Iri jambo rero rivuga ngo mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi, kuko Imana ari ubwayo itwarira muri mwe. Mwumvise biri ijambo ry'Imana ukuntu ivuga, kuko Imana ari ubwayo itwarira muri mwe kugira ngo mushake kandi mukore ibyo yagambiriye. Imana itwarira muri twe, ibikorera muri njyewe, ikabikorera muri twebwe abarazwa agakiza, kugira ngo dushake, tubyifuze, tubigirire inyota kandi dukore iby'Imana yagambiriye. Imana nihabwe icyubahiro. Haleluya. None twakwibaza, ese ko Imana itwarira muri twe kugira ngo tubishake kandi tubikore, dusohoze imigambi y'Imana, bipfira hehe ku batarimo kuyisohoza kandi barakijijwe? Bipfira muri kara karongo ko hejuru kabanza. Haleluya. Havuze ngo mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi. Abakijijwe bari hehe mu gitondo cyo ku cyumweru? Bari mu materaniro. Haleluya. Haleluya. Abakijijwe babayeho bate kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere? Baba muri kano gakiza. Ngo mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya. Barya ijambo ry'Imana, bagirana n'Imana umwanya. Iyo ngize iminota yo kubana n'Imana ndi jyenyine mba ndimo gukora iki ngiki. Mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi. Mwabyumvise? Kugira ngo ya Mana itwarira isohoza ibyo ishaka muri twebwe bikunde. Haleluya. Nibyo jambo twitije ku munsi wacu twavugaga kwishyira Imana. Reka nsubiremo kubwo kwifuza gushimangira. Haleluya. Haleluya. Umurongo wa 13 wavuze ngo kuko Imana ari ubwayo itwarira muri mwe. Ese kwitwarira muri bose abahawe agakiza, kuki bamwe bagenda bagwiza imbaraga abandi ntibazigwize? Bipfira hehe? Kuko Imana ari ubwayo itwarira muri mwe. Muri bande? Abarazwa agakiza. Kuko Imana ari ubwayo itwarira muri mwe kugira ngo mushake kandi mukore ibyo yagambiriye. Kuki hari bamwe batabishaka,
kuki hari bamwe batarimo gusohoza iby'Imana yagambiriye bipfira hariya hejuru. Dusubireyo. Mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi. Ubu hari umuntu uryamye rwose kandi yagendeye kuba mu materaniro, ntago arimo gushyira mu bikorwa agakiza ke, atinya ahinda umushyitsi. Nta muntu n'umwe ufitanye randevu na perezida wa repubulika ushobora gukererwaho n'umunota n'umwe. Ndetse iyo hari inama z'abaturage mu byaro nk'ahari ari abantu benshi, tugenda butari bwacyo kugira ngo umukuru w'igihugu nahagera asanga ibintu byose bitekanye, nta ruzerero, nta zengurukaje, nta abantu bose bicaye biteguye kumva ijambo ry'umukuru w'igihugu. Kubera iki? Kuko ari umunyacyubahiro. Kubera iki? Kuko ari we uyoboye iki gihugu. Kubera iki? Kuko aho yatuganisha ariho tugana, nk'uwo Imana yahaye kuyobora kino gihugu. Haleluya, haleluya. Mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi. Ni bande bagenda bagwiza imbaraga bagahorana ububyutse? Umwami Imana agakorera muri bo iby'Imana ishaka, agasohoreza muri bo imigambi y'Imana. N'abantu basohoza agakiza kabo batinya bahinda umushyitsi. Haleluya, haleluya. Iyi nyota y'Imana itaraba nyinshi, ntabwo umuntu akumbura amateraniro, ntabwo umuntu akumbura kumva ijambo ry'Imana, ntabwo umuntu aryoherwa no kuba mu kubaho kw'Imana iyo atarakurira mu gakiza. Ariko asabwa iki? Haleluya. Asabwa gushyira agakiza ke mu bikorwa, atinya ahinda umushyitsi. Iyo tugiye guhura na perezida wa repubulika mu nama y'abaturage, waba ubishaka, abantu bagenda babishaka, ariko uragenda kubw'icyubahiro afite. Yesu ashimwe. Haleluya. Twaguzwa amaraso y'umwana w'Imana. Igiciro cyacu ntigifite valeur monétaire, ntikigira valeur mu mafaranga. Haleluya. Ibyo twaguzwe ntibipimwa mu bwenge, ntibipimwa mu mamodoka, ntibipimwa mu kintu icyo ari cyo cyose, ariko abera kuko batabimenye babana n'Imana babisuzuguye. Randevu y'umwami niba ari 3 baza 5. Niba ari ukuramya agomba kurepeta kuva 8 aza barangije, kubera ko afite ijwi ryiza kandi kubera ko korari mukeneye cyane. Yanasiba bakamuha indirimbo kuko nataririmba korari ngo iraseba. Pole sana, ntabwo uzi umwami ukorera. Randevu z'amasengesho akazigendamo gakeya kubera ko utamumenya. Ariko Imana ishimwe, kuko niyo tutaramenya icyubahiro cyayo n'igitinyiro cyayo, ariko tukitaba nk'abana. Igihe kiragera imbaraga z'Imana zigakorera muri twebwe. Imana ikadutera gukunda ibyo ikunda, ikadutera gushobora, ikabikorera muri twebwe, imbaraga z'Imana zikatwuzura. Reka umpere iyo Mana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Idusanga abanyantege nkeya, idusanga tutayizi, idusanga tutarigeze dukora kuri Bibiliya, ariko ikatugirira neza, igasohoza ibyo gukiranuka kwayo muri twebwe. Imana nishimwe. Haleluya. Turimo turavuga kugumana ububyutse, ariko byari byiza ko nshyiraho ako ngako kugira ngo wumve kuki bamwe bagumana ububyutse abandi ntibabugumane. Ko Imana itarobanura ku butoni, kuki abantu bamwe batoshye mu mubano bafitanye n'Imana, abandi bakaba batoshye badatoshye, abandi bakaba bumagaye. Habaye iki? Abatoshye iteka bishyira Imana mu cyubahiro cyinshi, gakeya bamaze kumenya bagashyira mu bikorwa. Haleluya. Ntibaba mu materaniro kuko babyutse neza, bayabamo ko bazi ko ni randevu y'umwami w'abami. Haleluya. Ntibajya mu masengesho kuko amarangamutima biryohewe, barabizi ko ni randevu y'umwami w'abami. Ntibahusha iyo gahunda y'isengesho yatanzwe, ntibahusha iyo gahunda y'igiterane yatanzwe. Haleluya. Umwanya wabo ni Imana, ufite agaciro mu buzima bwabo, atari uko byaryoshye cyane. Bigira iminsi biryoha bikagera n'umunsi biba biri normal, bimeze nk'ibisanzwe. Ariko ntibana n'Imana muri ubwo buryo. Ko numva ngo ufite ibintu bigurumana muri njyewe ngo ngiye gusenga, ibigurumana byaba byacicitse. Iyi si ni gatebe gatoki. Gatebe gatoki si murayizi, ni hasi hejuru, ni up and down, ni kwisi meze. Ariko abamenye Imana y'igitinyiro, byaba biri up, byaba biri down, byaba bimeze gute, bishyira Imana yabo. Haleluya. Bigatuma rero ibyo ngibyo umwuka wera bikoreramo, nawe akabavomerera bidashira, bakaryoherwa byiteka, bagahorana itoto nk'irya rindi ryo kuri cya giti cyo muri Zaburi ya mbere. Izuba ryacanye, amapfa yateye, ntibagabanukirwa. Haleluya.
umunezero wabo ntabwo ushingira ko konti yazamutse cyangwa yamanutse. Umunezero wabo ushingiye mu rukundo bakunzwe, uko twabivuze ku munsi w'ejo. Ariko bamenye ibanga ryo gukorera, mujye mushyira agakiza kanyu mu bikorwa, mutinya kandi muhinda umushyitsi. Mutinya kandi muhinda umushyitsi. Ariko uzodukesha guhumeka, ariko uzodukesha kuramuka, ariko uzodukesha kubabarirwa, hanyuma akaba ariwe dusavinga tutabyitayeho. Koko uzi ko na boss uguhemba ku kwezi umwubaha, kandi burya si we ukubyutsa, kinakora no kuguha amafaranga nyuma y'ukwezi. Uretse no kuyaguha nyuma y'ukwezi, iyo company ishobora no guhomba ukagenda utishyuye, kandi tukabubaha. Na nkanswe udukesha byose. Haleluya. Imana itugirire ubuntu. Mbabazwa n'inyota nke mubera. Mbabazwa n'uburyo abera bagenda baseta ibirenge bajya guhura n'umwami w'abantu. Haleluya. Mbabazwa n'uburyo abera batagira amatsiko n'amashyushyu yo kumva imvugo ye. Yesu ashimwe. Ntibakumbura kumva imvugo ye. Imvugo ye ntifite agaciro. Niyo mpamvu iki gitabo cyanditse igitabo kitagezweho. Haleluya. Hari umuntu ushobora kwifuza kwicarana na Hortense muri office, ariko atifuza kunyumva iyo nigisha. Kandi muri office mba mvuga ibintu bisanzwe, ushobora kuvuga amasafuriya n'inyanya. Ntagira amatsiko, ntaryoherwe no kumva iyo mvuga umwami w'abantu. Ikinyoma cya Satani. Haleluya. Ndabibabwira mbakunze kandi mbubashye. Ubwo ati umugore noneho yatuziye. Haleluya. Ndababwira kandi nanjye nibwira. Kugumana ububyutse. Kugumana ububyutse no kugira umutima ufite inyota idakama. Ya Zaburi ya 42 murongo wa 2 no wa 3. Haleluya. Ya Zaburi ya bene Kora 42 turayizi, mukozi w'Imana uyoboye amasengesho yageze kuyivugaho 2 kugeza kuri 3. Ngo nkuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Nkuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Umutima wanjye ugirira Imana inyota, Imana ihoraho. Nzaza ryari ngo ngaragare mu maso y'Imana. Mwibuke ko aba bantu bahuriraga n'Imana mu rusengero gusa, ntabwo bari bafite igihe kimwe cyacu, igihe cyo gukora k'umwuka wera, aho umuntu yabana n'Imana ari mu rugo rwe, aho umuntu yabana n'Imana ari wenyine. Oya, bagiraga aho bahurira n'Imana. Ariko n'uyu munsi mu gihe cy'umwuka wera, aho umwuka wera yavugana natwe turi mu rugo, abafite inyota bose bagana n'inzira y'urusengero. Ntibazakubeshye ngo ngiye ngo mfite ububyutse ndi jyenyine. Abarimo akabazo. Nkuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kukwifuza Mana. Umutima wanjye ugirira Imana inyota, Imana ihoraho. Nzaza ryari ngo ngaragare mu maso y'Imana. Haleluya. Reka nkubwire ko umutima wifuza Imana niwe uzahazwa ububyutse. Umutima wifuza Imana. Imana ni umwami w'abami, ibintu byayo ntago byandaraye. Nubwo yuzuye urukundo no kugira neza. Haleluya. Nubwo agakiza kadakorerwa, ariko deepness cyangwa se imuhengeri cyangwa se ubusabane bucengeye buhabwa abayifitiye inyota. Kuko iyo umuntu ayifitiye inyota bizamubyutsa mu bitotsi ayishake, bizamutera kuza kuzuba nk'iri ajye gushaka mu maso y'Imana, bizamutera kuva mu bantu, bizamutera gusiga televiziyo, bizamutera gutereka telefoni hasi ajye kuyishaka. Haleluya. Abafite inyota nibo bazahazwa umutima ukangutse, umutima ufite ububyutse utagitakaza. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Kwifuza Imana kuzagutera kuba mu buzima bwihana. Imerero unyumve kano kantu ka mbere. Kwifuza Imana kuzagutera kuba mu buzima bwihana, bwejejwe, buzinukwa icyaha. Sukura umunyembaraga, ahubwo nuko utifuza kubabaza uwagukunze bikabije.
Haleluya. Urukundo rubyara imbaraga zo kudahemuka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Umugabo cyangwa umugore bakundana n'uwo bashakanye ashobora kuba ari mu gihugu cy'Uburusiya ahantu kure cyane. Umubiri ukaba wifuza kuryamana n'umugore cyangwa n'umugabo, ariko kubw'urukundo akundana n'uwo yashatse, akihanganira iyo ngiyo mu Burusiya ntahemuke. Haleluya. Kwibuka urukundo twakunzwe bidutera kuba mu buzima bwo kwezwa, atari uko turi abanyembaraga, ahubwo kuko twakunzwe bikabije. Haleluya. Nkavuga ngo sindi bumuhemukire, numvaga nshaka kubirya, numvaga nshaka kurya amafaranga, numvaga nshaka gusesera nkuko abandi basesera nkagira icyo nunguka, ariko kuko nakunzwe bikomeye. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Umutima wifuza Imana uzagutera kuba mu buzima bwihana, bwejejwe, buzinuka icyaha. Iyo watokoje umubano wawe n'Imana urababara, kandi wihutira kugaruka kugira ngo data ndagarutse, umbabarire ko naguhemukiye, umbabarire ko icyo wari untegereje atari cyo wambonye. Ibyo ntibiba gusa ari uko umuntu yakoze icyaha. Hani igihe utakoze icyaha cyo gukora, ariko byaciye mu mutwe wawe, cyangwa kakamere ko kwirata kazamutse, ukavuga uti Imana umbabarire hamwe n'ibyiza byose wampaye, ko agatima kanjye kishyize hejuru, kandi nta kintu na kimwe mfite ntahawe nawe. Haleluya. Kwifuza Imana kandi niko kuturemera ibihe byo gusenga. Ubu bashobora guhamagara gusenga abantu bagasarara. Numvise ngo aramasengesha y'abadamu kwa gatanu, numvise ngo azabave mbere kuri wa gatanu wa Pasika. Ubu bashobora kuvuga aya matangazo tukayavuga, muyavuga hano natwe twayavuga aho tuba, ukayavuga ugasarara. Umutima udafite inyota ntuzaza mu masengesho. Nunaza udafite inyota uzaza ufite impamvu na agenda. Swat araza kuko bari mu microphone, swat araza ko kana kari bubimenye. Ntago ari mwe mwenyine mbwira, ndabwira bera hirya no hino. Kwifuza Imana, umutima ufite Imana inyota, niwe uturemera ibihe byo gusenga. Ari nta muntu dusunitse, atari uko twasengeye imbere y'abantu bakabibona, ahubwo kuko dushaka Imana, kuko inyota yaje mu mitima yacu, bizadusunikira kwigirira gahunda zacu ku giti cyacu, ndetse no kwitabira gahunda z'itoro cyangwa z'amatsinda turimo. Umutima ufite inyota uzasiganwa uvuga ngo Mana ufitiye inyota. Nkuko imparakazi yahagizwa no kwifuza amazi, ni ku mutima wanjye gushaka Mwana. Mwene abo bantu ntibarinda kwibutswa, kandi mwene abo bantu ntibavuna kubana nabo. Sibyo Pastor? Icyama turimo tuvuga ijambo ry'Imana, Mwuka Wera akatugirira neza, agashyira inyota mu mutima wawe. Haleluya. Kwifuza Imana kuturemera ibihe byo gusenga. Ikibabaje rero, abizera benshi baracyari kuri. Tekereza kuba tutarabasha no gusengera ibyifuzo byacu, kandi dufite byinshi. Tukaba tutaragera no kuri urwo rugero kuvuga ngo reka dusengere ibyo twifuza, reka dusenge Imana idutabare. None wakwibaza se tuzagera ryari aho tuzatangira gusenga tudasengeshejwe n'ibibazo, ahubwo tubwira Imana ngo Mana ndifuza kubona mu maso hawe. Niba tudasengera n'ibyifuzo byacu n'ibibazo byacu, kandi ari byinshi, iyi si nayo irashoboye guteza ibibazo. Mwarabibonye? Iratugosora we papa ibumoso iburyo. Niba tutarabasha no gushyira umwanya amavi yacu hasi, dutakira ubuzima bwacu bwite n'ubw'abacu, wowe nanjye tuzinjira ryari aho tuzafata iminsi yo kubwira Mana ngo Mana ubushake bwawe ku buzima bwanjye n'ubu, ese wandemeye iki? Aho tubwira Imana ngo Mana ndifuza kubona mu maso hawe, nta kindi kinzanye, nta kindi nje kugusaba, nje gutumbira mu maso hawe heza. Bikagufata iminsi, bikagukura mu kivunge, bikagukura mu bantu. Tuzagerayo ryari? Ntimubona ko dufite umukoro? Mwaretse tukinyakura tugashaka Imana. Haleluya. Mana yacu ihabwa icyubahiro. Zaburi ya 84 murongo wa mbere tugeze ku 8, hanyuma dusimbuke 11 na 12. Iraryoshye
Haleluya. Ari umuntu asoma Bibiliya ari wenyine akajya yitera hejuru. Nayo ni ya bene Kora. Haleluya. Ngo Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi babwirisha inanga ijwi ryitwa gititsi. Ni Zaburi ya bene Kora. Uwiteka nyiringabo erega amahema yawe n'ay'igikundiro. Haleluya. Amen. Munzu yawe ahuba hararyoshye. Uyu ni umuntu wasogongeye ku bwiza bw'Imana. Ni umuntu wasogongeye ku cyubahiro cyayo. Muri buka isengesho rya Mose kandi yarabanaga n'Imana akavuga ngo Mana nutagendana natwe ntudukuri nahangaha kugira ubutsinzi utari mu Mana ntacyo byaba bimaze. Akongera akamubwira kandi Imana ivugana nawe Mana nyereka ubwiza bwawe gusa biraba bihagije. Ni umutima wasogongeye. Haleluya. Amahema y'Imana cyangwa icyo twakwita inzu y'Imana uyu munsi cyangwa ubuturo bwayo mu mitima yacu biraryoshye n'iby'igikundiro. Ngo Uwiteka nyiringabo erega amahema yawe n'ay'igikundiro. Muri New King James Version havuze ngo how lovely. Ayi ibintu biri lovely. Imana ishimwe cyane. Ngo how lovely is your tabernacle, O Lord of hosts. Mbega ukuntu biri lovely. Mbega kugera aho hantu ukuntu biryoshye. Nta muntu udusunikira kuba mu nzu y'Imana. Tuza bituryoheye bifite igikundiro. Biri lovely. Tuza dufite n'amahitamo yo kujya ahandi ariko tugahitamo kuba mu nzu y'Imana. Haleluya, haleluya. Imana ikugeza aho hantu uza mu nzu y'Imana wabyihitiyemo. Ufite choices zo kujya ahandi ariko ugahitamo kujya mu nzu y'Imana. Atuye icyubahiro. Haleluya, haleluya. Haleluya. Imana irabitegura mu mitima yacu. Mu myaka yashize kera twari mu bihe bitaryoshye bya finance y'amafaranga kwa kundi ubora kubiswe. Hanyuma haciyemo imyaka iyo nkuru mvuga haciyemo imyaka ni nko muri 2004 ngira ngo nkaho sinibuka neza cyangwa se na 2. Hanyuma umuvandimwe umwe w'umugabo wanjye uba Nairobi aradutumira. Urumva nta gakuru ka vacances twaherukaga nta kantu ko gutembera kwa kundi ibintu byo gutembera ubora byibagiwe. Waragize gute? Byarasibanganye. None aradutumira aratubwira ngo ndabishyurira itike y'indege. Numva kinjiye neza karyoshye nk'amazi apfutse. Ndabishyurira itike y'indege ndabaha ka vacances muze muri Nairobi. Mita nitera hejuru navuga ni Mana ujya wibuka abantu. Ako kanya kajwi gatuje kavugira mu mutima wanjye kambwira ngo Ruta ngo si igihe cyo gutembera. Ndavuga ariko Mana nawe ubonera abantu kweri. Niboneye amahirwe yo gutembera. Akajwi gatuje kavugira muri nyego si igihe cyo gutembera. Ni igihe cyo gusenga. Igihe cyo gutembera nacyo kizaza. None uyu munsi turi mu nzu y'Imana by choice. Twabihisemo. Twashoboraga no gutembera ariko turi mu nzu y'Imana twabihisemo kuko araho igikundiro. Haleluya. Hari lovely, hari ubuzima twabihisemo. Haleluya. Nyine icyo gihe ntaho nagiye. Urifuza kumenya uko inkuru yarangiye? Nyine ntaho nagiye narumviye. Ngoma muri ibyo bintu bibi no muri iyo nzu mbi no muri ibyo biryo bibi biboneka ubundi ntibinaboneke mbigumamo. Umugabo wanjye aragenda. Amahema yawe n'ay'igikundiro bizajya kukuryohera ufitanye story na Yesu, ufitanye urugendo na Yesu. Hari iminsi yo kubihitamo bitararyoha ariko igihe kijya kigera Mwuka Wera akabivomerera ukahaba wabihisemo utabuze ukugira utashobewe. Banzuze wabuze ukugira, banzuze washobewe. Igihe kizagera ubibemo utashobewe. Isi ifite imbaraga zo kwibagirwa umuntu burundu kandi reka batwibagirwe kuko ntacyo tuba tugiye kubamarira. Iyo umuntu avuga ngo kuki batantumira anniversaire ntibanyibuka ubukwe ntibakwibuka, nyine baba batatwibuka kuko nta kintu turi bubafashe uretse ko batugiriye neza kuko n'imyenda yo kujyana mu birori ntayo tuba dufite. Ariko profit ibyo bihe ubane n'umwami w'abami. Igihe cyane mahitamo kizaza ariko uhitemo kuba mu nzu ye kuko ari igikundiro. Imana suko yanga kuba mu birori, irashaka ko ibirori bitakuzura ku buryo wuzurwa n'ibirori. Imana ikabura umwanya bigira ngo ibanze kugire muri mwenyine mwembi. Nimara kwizera kwigufite
ibirori bizajya biza uhitemo kuba mu nzu yayo. Reka tumuhe icyubahiro yo kabyara. Haleluya, umugizi wa neza. Imana ishimwe cyane. Ngo Uwiteka Nyiringabo, erega amahema yawe n'ay'igikundiro. Ku murongo wa 3, umutima wanjye urifuza, urabishaka nta wampase. Umutima wanjye urifuza ibikari byawe, ndetse biwutera kugwa isari. Umutima wanjye n'umubiri wanjye bivugiriza Imana ihoraho impundu. Hallelujah. My soul longs, yes, even faint. Umutima wanjye urenda kugwa isari, urenda kugwa umwuma. Muri make urabishaka cyane. Ibindi bya bindi abahungu bajya babeshya abakobwa, cyangwa abakobwa babeshya abahungu ngo ninakubona ngo ndapfa, kandi nutamubona uriyongeza uryamusize ngo nukuri ngo sindi businzire. Kiracyo kibari ikinyoma, kuko nutanaza n'undi arasinzira, kandi ashobora ko izo message yazohereje nka 5 ngo arebe wasubiza vuba. Ariko uyu mutima ufite inyota, ngo umutima wanjye urifuza ibikari byawe. My soul longs, yes, even faint. Urenda kugwa inzara, urenda kugwa umwuma kubera gukumbura kubaho kw'Imana. Yes, even faint for the courts of the Lord. Humbuye ibikari, humbuye inzu. Umutima wanjye urabishaka by'ukuri, atari ibyo binyoma by'abahungu n'abakobwa. Hallelujah. My heart and my flesh cry out for the living God. Umutima wanjye n'umubiri wanjye biraboroga byifuza kubaho kw'Imana. Wowe n'umutima ufite inyota, reka iyo nyota yicare mu mutima wawe kubw'imbaraga z'Umwuka Wera. Hallelujah. Imana iraryoshye, ntabwo ari inzoga ibishye bahendahendahira abantu. Hallelujah. Ngo igishwi kiboneye inzu, intashya yiboneye cyari, aho ishyira ibyana byayo ni ku bicaniro bya Uwiteka Nyiringabo. Mwami wanjye, Mana yanjye, hahirwa, reka tujye kuri 5, hahirwa ababa mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba. Babene ko barabivugaga bakagezamo bakagira silence kugira ngo birusheho kuryoha. Iyi sera ivuga guceceka. Ubundi ivuga igisigo, iyo uri musiga umuntu ukunda, uramusiga ukamusingiza, byaryoha ugahagarara ukamureba mu maso ntacyo uvuze. Abakundana, haleluya. Ubwo hari ibisigo muheruka kubwira abagore banyu n'abagabo banyu? Cyangwa Kigali irabihutana mugahora mwihuta, nta kanya ko guhagarara ngo wadimire, wishimire ibyiza wahawe n'Imana. Hanyuma rero ababene Kora barimo bararamya Imana, ngo hahirwa aba mu nzu yawe babasha gushima ubudasiba. Blessed are those who dwell in your house. They will still be praising you. Barahirwa. Mwabonye ko kubera ko tudafite inyota muri iki gihe cy'ubuhenebere, abantu bazi ko turi indushyi ngo buzaje gusenga, ngo turi ingorwa. Mbese ubuzima bwacu ntibwa attracting. Simvuga ko attracting ko amafaranga. Yes, amafaranga araryoha, ibintu bisa neza biraryoha, ariko si ibyo mvuga. Ndavuga ubuzima bufite Imana muri bwo, ukaza udafite umunkanyari, ukaza uryohewe no kubana n'Imana yawe, kugeza igihe abakureba babona kuri umunyamugisha n'umunyamahirwe. Ibi ntibiva mu bwinshi bw'ibyo umuntu atunze. Yosefu Potifari yaramurebye na muka Potifari ngo babone ukuboko kwiza kw'Imana kuri ku buzima bwe, umugaragu, ariko babone itandukaniro. Haleluya. Mwuka Wera yongera kuzuza inyota. Barahirwa, ntabwo ari indushyi abari mu mwami, barahirwa. Haleluya. Hahirwa baba mu nzu yawe babasha gushima ubudasiba. Kuri 6, hahirwa umuntu ugufite mu imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Bo babaga bagiye Siyoni koko, ariko izi ni inzira zigana Imana. Haleluya. Barahirwa aba bantu. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Hahirwa umuntu ugufite mu imbaraga. Hahirwa nuvuga ngo n'umunyamugisha. Ari blessed. Afite umugisha. Afite umugisha kubera iki? Kuko afite imbaraga ze mu Mana. Nagaruko konte yuzuye. Kandi nayo irakuzura mu izina rya Yesu. Haleluya. Kibazo igipimo cyo kuzura nta kibaho. Igipimo cyo kuzura nta kibaho. Yuhembwa 100, uravuga uti Imana nunkubira 2 nzaba ngezeyo. Imana ikagira icyo ibega gukubira. Hanyuma mu mezi make atageze kuri 2 bikaba byanze gukwirwamo. Ukavuga uti none Imana nibiba nka 500. Imana kubw'imbabazi zayo na 500 ikazaza,
ushobora kutaza kugira wayishakiraga ariko nyuma warabyibagiwe ikazaza bigahita byanga kugira gute. Haleluya. Hahirwa umuntu ugufite mu imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Blessed is the man whose strength is in you, whose heart is set on pilgrimage. Iyi pilgrimage sinzi kuyisoma ariko ni urugendo rujyanye n'Isiyoni. Haleluya. Ngo noneho ngo ababahiriwe ngo nabe imitima yabo iri isetinze ku nzira z'igisiyoni. Ubu nta handi tureba, nta kindi dushaka, imitima yacu isetinze, bayifungiyeyo mu nzira zigana Imana. Haleluya. Ntago bongera kurosetinga ngo bongere batangire abari mu mwami. Haleluya. Abafite imbaraga muri we imitima yacu isetinze niwigana mu nzira zigana Imana. Ibitayigana ibitayivuga biri kure yacu. Haleluya. Aba bantu barahirwa. Hahirwa umuntu ugufite mu imbaraga. Imbaraga zacu ziri mu Uwiteka. Imbaraga zacu nta handi ziri, nta kindi twirata. Oya, kuko Bibiliya iravuga mu migani ngo ntukiringire ubutunzi harya ngo kuko bwitera amababa. Ubutunzi burya ngo bugira amababa, kandi mwarabibonye ko byabuguruka. Bwitera amababa. Uwo bufite uyu munsi bwaragurutse bugiwe, ariko ushobora no kujya bukaguruka bukajya ahandi. Igihugu cyacu cy'u Rwanda ni igihugu gifite amasomo. Umuntu wese ufite ubwenge cyangwa umuntu wese ukuze yagombye kureba uburyo ubutunzi atari bwo kwizigirwa. Muri jenoside hagati byagize gutya ibintu birashira n'abantu bwabo barashira. Igitangaje uburyo umutima wa muntu utiga kandi utamenya. Nyuma ya jenoside gato cyane abari barokotse batangiye kurwanira amasamba atarayabo n'amazu batubatse, bibagirwa ko ababyubatse batakiriho. Umuntu akifata ari se wabo cyangwa nyina wabo akarya umwana w'imfubyi. Umutima w'umuntu wibagirwa vuba. Hanyuma leta yacu nayo ndayikunda, igiduhinduranyiriza abayobozi. Umuntu akabyuka agenda mu rumodoka rw'ahatari mu gitondo rukaba rutagihari. Hanyuma ntitwiga amasomo akanga kudufata. Umuntu agakomera bakamuririmba, nyuma y'imyaka mikeya tukamubura, hanyuma tukanga gufata amasomo. Ese muragira ngo tuzige tugeze iwabo wa twese? Hahirwa umuntu ugufite mu imbaraga. Imbaraga zacu ziri mu mwami. Nibyo byirato byacu. Uwirata yirata Uwiteka. Haleluya. Yirata ko ibyiringiro bye biri ahantu hatanyeganyega. Haleluya. Azahora Uwiteka ryose, ntafite itangiriro n'iherezo, ingoma ye ntivaho. Uwirata yirata Uwiteka. Mana ishimwe cyane. Hahirwa umuntu ugufite mu imbaraga. Hahirwa abafite mu mitima inzira zisetinze zihora zigana Isiyoni mu kubaho kw'Imana. Aba babaga bagiyeyo, ariko twebwe uyu munsi ni mu mitima yacu, n'amaso yerekeye ku mwami, n'amaso atakiva kuri Yesu. Abo bantu rero mvuko ntibahira bikababera byiza. Ku murongo wa 7, iyo banyuze mu gikombe, muri abibuka aho bafite imbaraga bazifite mu Uwiteka. Haleluya. Muribuka imitima yabo isetinze yerekera mu nzira z'Imana. Abo bantu rero mvuko ko bibagendekera. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, igikombe cy'amaganya, igikombe cy'amarira, bagihindura ahantu h'amasoko, kubera ko ibyiringiro byabo biri mu Uwiteka. Amaso yabo ari kuri Yesu, niho byiringiro byabo. Niyo mpamvu nta gikombe na kimwe kibabasha. Ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Si ikibazo cy'ingorane tuzagirira mu isi. Bibiliya iratubwiye ngo ziri rusange mu bantu. Ngo hamwe n'ibitugerageza bitari bimwe, Imana iducira kanzu. Haleluya. Kugira ngo tubashe kwihanganira ibitugerageza. Nta kintu na kimwe kizakwaduka kitabaye ku bandi bantu. Na kwa kundi ugira ngo isi kuguyeho, kandi koko ari igihe umuntu ahura n'icyago, isi koko kumva imuguyeho. Ariko isi yakugwaho, yangwaho, kizaba kikiri rusange mu bantu. Haleluya. Azaba ari abandi abantu amamiliyoni baciye mu kimeze nk'icyo waciyemo ndetse no kurushaho. Ushobora kutabamenya, ushobora no kubamenya, ariko nta kigeragezo kitari rusange mu bantu. Ni bande rero batambuka mu kigeragezo cya gisirikare abana badukoreraga ku munsi w'ejo, bakagitambukamo ni bande? N'aba bantu bafite imbaraga zo guhindura iki kibaya ahantu haturuka amasoko. Cyari ikibaya cy'amarira, ariko kubera aho ibyiringiro byabo babishyize. Haleluya. Kubera imbaraga zabo aho ziri, ko ari mu Uwiteka atari muri bo ubwabo,
bituma iyo baciye mu gikombe cy'amarira ngo bagenda bagihindura ahantu h'amasoko. Amasoko ntago tuyazi kuko turi abanyamugi. Amasoko ni amazi aza ahantu atarasanzwe ari. Wagendaga ari ubutaka busanzwe cyangwa ari ubutayu, amazi akagera gutya ngo dudududu akadudubiza akavayo. Abo bantu rero igikombe cy'amaganya, igikombe cy'amarira bagitambukamo bakagenda babona amasoko. Amasoko ava mu Uwiteka aho imbaraga zabo ziri. Haleluya. Ukabitegereza uri kurwa ngo tingira ngo noneho ibyabo birarangiye. Wajya kubona ukabana barongeye baramera hakurya. Haleluya. Muri bo harimo imbaraga zo kumera, ntibapfa ngo bahere. Manishim. Niyo mpamvu abantu bari muri Kristo Yesu ndabubaha. Ntushobora kugena amaherezo yabo. Yesu yabwiye Nikodemo aramubwira ngo wabyawe n'umwuka nawe nuko amera. Nkuko umuyaga uhuha ntuwubone ariko imirimo yawo ukayibona. Umuntu uri muri Kristo Yesu no kubaho. Hari igihe uvuga utumva birarangiye, uriya mugore biramushiranye, uriya mugabo byararangiye, byaranze, ukivuga ngo byaranze ukazumva ni makuru. Haleluya. Amakuru yo gutabarwa kwe. Se wa Yosefu igihe kimwe yaravuze ati nzarinda mfanya agahinda k'umwana wanjye Yosefu. Yarazi ko bizarangiye ko bamuzaniye preve ikanzu yuzuyeho amaraso k'umwana we yapfuye. Ndimo nibaza umutima wa Yakobo igihe bamubwira ati buryo wa mugabo ukomeye muri Egiputa burya n'umuhungu wawe Yosefu. Iby'abana b'Imana amaherezo yabo abitswe mu kiganza cy'abakunzi. Haleluya. Niyo mpamvu bera dukwiriye guha agaciro abantu, tutabigire ngo bazatwibuka ariko tubigiriye umutima wa Kristo. Haleluya. Hahirwa umuntu ufite mu imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bagihindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhindo icyambika imigisha. As they pass through the valley of Baka, they make it a spring. Hallelujah. The rain also covers it with pools. N'imvura nayo ibasanga muri make bagira amazi yo hasi n'andi yo hejuru. Amasoko aradudubiza batambuka mu gihe bayakitarimo ubuzima, kirimo gushoberwa, ariko kuko ibyiringiro byabo biri mu mwami. Hanyuma n'imvura nayo ikazigatwikiriza inzuzi nyinshi, ikibaya kitari gifite ubuzima kikagira ubuzima. 8 bagenda bagwiza imbaraga. Bagenda bagira bati amafaranga ashobora kugabanuka muri konti ariko umuntu akagenda agwiza imbaraga. Icyubahiro gishobora kugabanuka mu isi kuko Imana yabikoze nkana kugira ngo ikubone, kandi iratuzi itatunyeganyije ntiyatubona. Igomba kukumaramo guhinda, ikakumaramo gukunda isi, ikagukandagira nkana. Ndavuga turaziranye, ngomba kuguponda pondera hano. Erega yitwa mu nzu y'umubumbyi niko yabwiye Yeremiya. Haleluya. Namwe ngo manuka gato yegere mu nzu y'umubumbyi ngo hisomo, ngo hageze asanga afite urwahabye arimo guponda mu ntoki, rutakaza rudafite forume imeze nk'uko umubumbyi ashaka. Umwami Yesu yatugezeho tudafite forume imeze nk'uko data ashaka. Twarayarayaye, twaravangavanze, dupapfanye, isi twuzuye natwe tuyuzuyemo, hanyuma dushyira mu kiganza cy'umubumbyi. Mu kiganza cy'umubumbyi azakoresha icyo ashaka. Kuri bamwe azakoresha gutinda kubyara, ku bandi akoresha gutinda kubona akazi, ku bandi akoresha uburwayi, ku bandi akoresha ubukene, ku bandi akoresha kugusuzugura ukajya wibaza icyo uzira. No, arimo aratanga forume ijyanye n'umugambi agufitiye. Kavuga ati ndakuze rutanse no guhinda kwawe, ngomba kukumaramo guhinda kugeza igihe uzasigarana gukunda mu nzu y'Imana gusa, ibirori bikagushiramo, kandi yabimazemo yo kabyara. Teke ndi mu birori mba numva ndimo gutakaza umwanya, kandi siko byahose. Ariko iyo nicaye mu birori, ibirori bitavuga Imana, ibirori bisingiza inka ngo mwumvise nganisha, ibirori bisingiza abantu, ibirori mba numva ndimo gutakaza umwanya. Imana ishimwe ko hariho za telefoni none zifitemo amababi y'Bibiliya, kigira muri Bibiliya. Yego abantu bazajya babona wabisuzuguye, ariko ngwino ngukande nkumaremo guhinda, kugira ngo uryoherwe no kuba ahantu hamwe havuga iby'ubugingo, havuga iby'ururutse imitima, havuga ibikura abantu mwirimbukiro bikabajyana mu bugingo buhoraho budashira. Haleluya. Haleluya. Bagenda bagwiza imbaraga kandi ntibazigwiza ku bwabo ngo bibungure, ahubwo umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana Siyoni. Ntibongera kuburira Imana umwanya. Bagwijije imbaraga bakabaye bagenda bakajya kuzikoresha, ariko mu kugwiza imbaraga kwabo bibatera guhora mu maso y'Imana. Bibiliya ndimo gusoma, namwe ndimo gusoma.
Haleluya. Bagenda bagwiza imbaraga ariko umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana Siyoni. Bagwijije imbaraga ariko bakomeje kugirira Imana umwanya. Birakaguhama izina rya Yesu. 11. Kuko umunsi umwe mu bikari byawe uruta iyindi igihumbi ahandi. Nakunda guhagarara ku muryango w'inzu y'Imana yanjye bindutira kuba mu mahema y'abanyabyaha. Haleluya. In New King James kavuga ngo for a day in your court is better than 1,000. Umunsi umwe mu nzu yawe uraruta indi minsi igihumbi. Ahandi twazengurutse hirya no hino. Ngo I would rather be a doorkeeper. Nahitamo kuba nk'umuzamu ariko mu nzu y'Imana yanjye aho kuguma mu mahema y'abanyabyaha. Iyo bavuga amahema y'abanyabyaha reka nishyirire mu ibyanjye. Haleluya. Mu mahema y'abanyabyaha ni ahantu nyine bakorera ibyaha, ariko noneho hari ibindi bintu by'ibinyabyaha twacumbikiye mu mazu yacu. Ntabwo ushobora kureba filime isanzwe ngo hamare isaha ataje musene yo gusambana. Ntabwo ushobora kureba filime uyu munsi wa none ngo upfe kurangiza hatarimo abakinnyi ba filime b'abatinganyi cyangwa abakinnyi ba filime b'umugabo ugeze ku mugore wa gatatu cyangwa umugore uri mu divorcing ugeze, mbese barimo baratwigisha imikorere y'isi. Nahitamo rero umunsi umwe mu nzu y'Imana urandutira kuba mu mahema y'abanyabyaha iminsi igihumbi. Amahema y'abanyabyaha rero ntitugicyasanga ahantu, twayazanye iwacu. Ari muri televiziyo zacu, ari muri telefoni zacu, ari mu biganiro byacu, ariko abafite mu mitima yabo inzira zisetinze kuri Siyoni. Umunsi umwe n'isaha imwe mu nzu y'Imana ubarutira indi minsi igihumbi n'andi masaha mu mahema y'abanyabyaha twazanye muri screen zacu. Haleluya. Cyama kakakwinjira kakinjira. Kuko Uwiteka Imana 12. Kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo ikingira. Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro, ntazagira ikintu cyiza yima bagenda batunganye. Ariko mwabyumvise, erega ntabwo yaduhamagariye kutugirira nabi, nta nubwo yaduhamagariye kutwica. Niyo ukiri mu biganza by'umubumbyi agupfondapfonda kugira ngo akumaremo ubwirasi, akumaremo n'utundi tuntu twose twangombwa tugomba gushiramo, abikorana ibiganza by'urukundo. Muzareba umubyeyi yabyutse akana ke ko muri maternelle imvura yaguye, uziko n'igihe uba wumva wamusibye ishuri kuko umukunda cyane. Ureba imvura n'ikibunda biri hanze ukumva akana kawe wakabuza kujya ku ishuri, ariko wakwibuka ko mu buzima akenera kwiga, ukabikorana urukundo ukamujyana ku ishuri, ukagaheka ukagatero. Uko niko data tugira. Haleluya. Ntago agufyonda afungirana urwango nka Satani, abikorana urukundo. Nkuko umubyeyi yabyutse akana avuga ati mwana wanjye ihangane ujye ku ishuri nubwo imvura yaguye, ariko ejo uzamenya ko amashuri yari meza. Uko niko data akora umurimo mu buzima bwacu, abikorana urukundo rwinshi. Ntiyazanywe no kukwica, ntiyaguhamagariye kukugirira nabi, ariko yifuza ko icyo waremewe n'icyatumye uvuka, n'icyatumye ubona agakiza ntuhite upfa ngo ujye mu ijuru, yifuza ko kizasozwa mu buzima bwawe, kandi kizaba ari cyiza, kizaba cyuzuye kurabagirana, kizaba cyuzuye icyubahiro cy'Imana. Uzarushaho gusa na Yesu. Isi itangara ivuga ngo abantu babana n'Imana burya babaho, abikorana urukundo yo kabyara. Mwemerere arangiza umurimo yatangiye muri wowe. Wishyira Imana uvuga uti ndaje ndi umupfapfa wawe, ndaje ndi igipfu cyawe, ariko ndaje mwami sohoza umurimo wawe. Haleluya. Kwifuza Imana kandi niko kudutera kuba mu ijambo ry'Imana, ukaribamo utaryumva cyane ariko ugakomeza. Erega kuryumva no kuryoherwa naryo biza waratangiye kera gusoma. Nka ya nkone yo mu gice cya 8 cy'ibyakozwe n'intumwa, yaravuye gusenga i Yerusalemu, yari inkone y'umwamikazi wo muri Etiyopiya, yagendaga asoma ibyanditswe kandi atabyumva. Filipo azanwa n'umwuka arahamusanga, aramaza ngo si ibyo byanditswe bivugaho uramwumva? Ati nabibwirwa n'iki nta muntu usobanuriye, ariko yari arimo gusoma nubwo atabyumvaga. Inyota. Haleluya. Iyo tumusoma rero tujya tugira ngo ni umuntu uciriritse. No, yari umuntu ushinzwe ubutunzi bw'umwamikazi, kandi umwamikazi yari afite ubutunzi bwinshi cyane, ariko yarasomaga nubwo atabyumvaga. Oh, haleluya. Haleluya. Kwifuza Imana niko kudutera kujya mu ijambo ry'Imana, tukongera tukajyayo. Rero nk'uko umwuka wera yayoboye Filipo, ni nako umwuka wera gusanga akaguhuza n'ababikwigisha, akagenda ashyira kubimenya mu mutima wawe utazi igihe wabimenyeye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ukarisoma kuryiga kugira ngo umenye Kristo, kugira ngo Kristo ahore mu mutima wawe, kandi nta kindi kimuhozamo uretse ijambo rye muri twe. Nkuko Paulo yabibwiye itorero rya Efesi igice cya 3 umurongo wa 17 kugeza kuri 19, reka mbasomere muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana.
aravuga ngo kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye, muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bwarwo ubugari bwo, mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Haleluya. Nta handi biva, ni mu magambo ya Dufite igihe. Muranyumva nshuti z'Imana, urukundo rwa Kristo rufite profonde, rufite large, rufite ubugari, rufite ubujyakuzimu, rufite ubujya hejuru, ni rugari cyane, ariko nta handi turumenyera, ni mu gutinda mu magambo ya Kristo. Haleluya. Kugeza igihe rukuzuriye, rukarenga, ukaryoherwa, ukishimira ko wakunzwe. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Kugeza aho rugutera kumva ibindi bintu byose bifite akamaro gakeya. Amen. Paulo yarabivuze mu magambo yandikiye itorero ry'i Filipi, aravuga ngo ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza nkaho ari amase cyangwa amazirantoki, ngo kugira ngo ndonke Kristo, ngo kandi mboneke ko ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, ngo kugira ngo mumenye. Oh haleluya. Kandi iyo tumurebye dusanga Paulo yaramuzi, ariko ntiyigeze arambirwa, ntiyigeze ashira inyota yo kwifuza kurushaho kumumenya. None ibyanditswe tumaze kubiharira nkuko kera byari bimeze, bicyanditswe mu ndimi tutumva, byasobanurwaga na padiri gusa. None n'uyu munsi kweri byanditswe byanditse mu rurimi rwacu, bitari mu Kilatini, bitari mu Kigereki, bitari mu Giheburayo, twabihariye abigisha nabo bake, kuko abandi nabo twishakiramo akarongoro ko tuje kubabwiriza. Imana itubabarire. Kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya ashushanywa no gupfa kwe, ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo hari mfata icyo Kristo yamfatiye. Bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Ndamaranira, arimo aratanguranwa, zanzira z'igisiyoni azijya amasiganwa yiruka. Ndamaranira kugera aho dutanguranwa, ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Haleluya. Umuntu ufite inyota uzamubwirwa no guhora yiruka, nta mwanya wo guta, kuko Yesu ni mugari cyane, ntidushobora twarangiza ibye, duhora dusiganwa tuva mu bantu kugira ngo twihererane nawe. Haleluya. Mana ishimwe. Bamushaka basiganwa, uko tumushaka dusiganwa niko yatsa umuriro mu mitima yacu, niko gukora k'Umwuka Wera kuzura mu mitima yacu. Haleluya. Tugahinduka abantu bakongejwe n'ijuru kandi bafite imbaraga zo gukongeza abandi. Uko niko byagenze ku munsi wa Pentecote. Haleluya. Bari bamaze iminsi bategereje uko Yesu yari yarababwiye, hanyuma ijuru rirasaduka, bumva umuriri mwinshi umeze nk'umuyaga, buri muntu wese ahabwa ururimi rw'umuriro kuri we. Cyari ikimenyetso, ariko niko bimera ku muntu wese ufite inyota. Ahora umuriro uhora ugurumana mu mutima we, kandi kwicarana nawe biraryoha, gutinda nawe biraryoha, kuko akwanduza gukunda Imana. Haleluya. Abakunda Imana atigirisha. Ko niko ububyutse bugenda busakara buturutse mu muntu umwe bugakongeza abandi, niko byagenze mu cyumba cyo hejuru. Haleluya. Abagabo barafatwa, bambara imbaraga z'Imana, bahinduka abandi, binjiyemo bafite ubwoba bwo gupfa, ariko buzuye imbaraga z'Imana. Hanyuma basohotse bavuga amagambo ameze nk'asanzwe, bavuga ijambo ry'Imana. Petero aravuga, ariko kuko umuriro w'Imana wari uri muri bo, bamaze kuvuga ntibyasohoka ari amagambo asanzwe, bisohoka bimeze nk'amacuma akubita imitima. Ababyumvise baravuga ngo none tugire dute ko ijambo ry'Imana ricumitse imitima yacu? Mureka dusubire ku mavi, mureka dusubire ku ijambo ry'Imana, mureka dusubire kubana na Yesu. Ubutumwa bwiza bwongera bugira imbaraga muri kino gihugu. Haleluya. Bwe kumanuka ari amagambo yacu, bumanuka ari amagambo ameze nk'umuriro, kuko nituvuga abantu ntibavuge ngo tugire duti, tuzaba turimo gutakaza umwanya. Haleluya. Ngo abantu bumvise ibyo mu byakozwe n'intumwa 2:37, ngo abantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko baza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati, ni mwihane. Umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera. Haleluya. Haleluya. Niba hari ikintu kiba ku buzima bwacu twahuye n'umuriro w'Imana, no guhita avuga ngo none ngire gute, ngiye kubaho gute,
ngiye gushaka Imana gute, ukumva akariro ko gushaka Imana, ukumva inyota gushaka Imana igarutse mu mutima wawe, ukumva gusa na Yesu urabikumbuye. Ariko iyo tugiye mu materaniro tugasohoka turushijeho gukunda iby'isi, tuba twanyazwe burya. Ukumva urushijeho gusohoka wibaza ngo ni hehe ngiye gukura amafaranga kugira ngo nanjye ngurire ya kanzu, ngiye gukura hehe amafaranga kugira ngo nanjye mbemeze. Ayo ntago wateranye, uba wagiye muri entertainment. Haleluya. Iyo twahuye n'umuriro w'Imana dusohoka twumva twifuje kurushaho gusa na Yesu. Ntabwo dusohoka twiciraho iteka, ariko dusohoka twumva twifuje kwigira imbere mu mubano wacu n'Imana. Haleluya. Igihe wakizwaga rero Yesu yaraguhaye gusogongera, ibisigaye gukorera muri kagakiza urasabwa kwigira imbere. Mwuka wera barimo kukurembuza, ijambo ry'Imana rivugwa, mwuka wera barimo kukurembuza ngo mwana wanjye gira hino, we wasogongeye nkuko Petero yabitubwiye mu rwandiko rwe rwa mbere 2:3-4, ngo niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza, ni mumwegere. Ubu mukuza mu materaniro twaje kwegera, nitujya mu masengesho tuzaba twaje kwegera, nitwiriza tuzaba turimo turushaho kwegera, nitwiherana n'Imana twenyine tuzaba turimo turushaho kwegera, nitugira mu masaha 24 agize umunsi wacu tukagira umwanya wo kubana n'Imana tuzaba turimo turushaho kwegera. Ngo ni mumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe ribirya igiciro cyinshi. Ku Mana reka nkubwire ko nta favoritisme ihaba, abegera bose barahabwa, abegera bose baravomererwa. Haleluya. Umutima wawe ugwize inyota. Muribuka ya nkone ko yavuganye na Filipo amaze kumusobanurira ibyanditswe, aramubwira ngo none ngo kwa amazi ari ngaya nanjye nkaba nizeye. Ariko umuntu adafite inyota birirwa mukangurira kubatizwa. Ubu mukaranga umubatizo, umuntu ntiyabatijwe ariko nta nyota, aravuga ati nzabanza mbitekerezeho, ariko inkone yari yizeye. Umuntu atekerezwa ku byanditse, ariko byanditse ariko abagiye kubitekerezaho iki? Iyo ufite inyota mbere yo kujya kugotomera amazi ukuye muri firigo cyangwa ukuye ku kabati, ubanza kubitekerezaho. Inyota igutera kugotomera. Ari gishobora kugotomera amazi atari amazi, ukagotomera vinegere kuko inyota yari nyinshi, kuko byasaga n'amazi. Inkone yuzuye inyota, kandi mwibuka ko yabisomaga atabyumva. Ariko abwira Filipo amaze kumusobanurira ibyanditswe, aramubwira ati amazi ko ari ngaya nanjye nkaba nizeye, urabuzwa n'iki kumbatiza? Hanyuma Filipo aramubatiza. Arangije ngo umwuka atwara Filipo, inkoni ikomeza kugenda itaha iwabo inezerewe. Haleluya. Ifite iki? Umunezero. Agakiza si ibiryo bibishye, agakiza si inzoga ibishye, agakiza ni iby'igiciro cyinshi. Byasabye umwana w'Imana kujya ku musaraba, ariko ko nta muriro w'Imana waka muri twebwe, ntago birimo gukurura abandi bantu. Natwe kubwo guhendahenda ngo turebe ku iteraniro ry'abamwe abantu, turebe ku biterane by'abamwe abantu, twirwa tubibabwira tubibapresenta nk'aho ari inzoga ibishye. Ariko umuriro w'Imana wagezemo azavuga nk'iriya nkone, azavuga ati umubatizo uri ryari ngo mbatizwe, azavuga ati biga hehe, mwumvise ko bavuze inyigisho za discipleship, azavuga ati izo nyigisho zibanze baziga ryari ngo nzigemo. Atinda kumva amakuru y'uko amateraniro yabaye, atanguranwa kuza amateraniro yose yagirira umwanya kuko afite inyota. Niyo afite akazi akajyamo ariko umutima umeze nk'aho uri hano mu materaniro, ariko batagira inyota, akazi kabarutira kuba mu materaniro. Mwami Yesu abaho umugisha. Pastor reka tugusaba dusengere. Haleluya. Reka duhaguruke iteraniro ry'Imana, twakira ubwo buntu bwahawe twebwe, twakira umugisha w'Imana wahawe twebwe. Imana ntirobanura ku butoni, twese irifuza kwatsa umuriro wayo kugira ngo tugumane ububyutse mu mitima yacu. Reka dukomereze amashyi menshi, tuyikomere amashyi menshi Yesu. Jesus, inyota n'umwanya wawe wo kwakira inyota. Yes, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Chingura
ijuru mwami tukubone yobora murava wawe umitima yacu chingura Yes, Lord. ijuru Inyota. mwami tukubone Duhabwa inyota. yobora umurava wawe umitima yacu Yes. chingura ijuru mwami tukubone yobora umurava wawe Yes. umitima yacu Ubwoko bwawe mwami. chingura ijuru Abana bawe mwami. mwami tukubone Uhaguruke mwami. yobora Ububyutse muri twebwe mwami. wawe Ububyutse mwami itorero ryawe mwami. chingura Ububyutse mwami. ijuru mwami Ububyutse mwami. umitima yacu Mu mitima yacu yobora hacemo umuriro mwami. wawe umitima chingura Imitima yacu mwami. Yongere kwakire, yongere kwakire. Yongere kwakire. Yongere kwakire. Wongera uhabwe izindi mbaraga. Wongera wakire. Ubundi bubyutse muri wowe. Ijuru ryongeye gikingice ku bwawe. Yobora murava wawe mu mitima yacu. Umutima wawe wakire. Umutima wawe wakire. Wakire izindi mbaraga. Wakire iyindi nyota. Agakiza kawe kongere gabyutswe mu zindi mbaraga. Reka buri umwe wese yakire azamura isengesho imbere y'Imana. Vuga ngo mwami Yesu, mwami Yesu, twongeye kandi kuza imbere yawe. Twongeye kandi kwegera intebe yawe. Imitima yacu yongere yakire rwa rukundo rwa mbere. Tugira urukundo rwa mbere. Twagukunze mwami tugikizwa. Twakire izindi mbaraga. Twakire urundi rukundo rusha. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu, tukongere tukwegere kurushaho. Imitima yacu kwegere. Imitima yacu habwa inyota. Mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge. Mwami turagushima. Ubwiza bw'Imana bukomeze butumanukeho. Imbaraga z'Imana zikomeze zitubeho mwami. Inyota mwami y'agakiza. Inyota y'agakiza mwami katugaragareho mwami. Turagushima kubw'uyu munsi udasanzwe mwami. Tugushimiye ku munsi w'ejo. Tugushimiye ku mugaragu wawe mwami Yesu Kristo, umushumba Pastor Hortense mwami. Turagushimira kubw'umwanya wose mwami, kubw'amavuta mwami Yesu Kristo asize hano, kubw'izindi mbaraga ubundi bubyutse mwami yongeye gusiga hano muri Nathan Restoration. Mwami uhumugisha umugaragu wawe, uhumugisha umukozi wawe.